isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uyu munsi ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu 2024, muri kumwe na Profete Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe ku gicaniro cy'ubuhanuzi muri Twibature. Uwiteka kuntumyeho ufunguye ino audio, arambwiye ngo indwara yose ikurimo ayambuye imbaraga, aragukijije, akurambuyeho ikiganza. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga muri Matayo 18 umurongo wa gatatu. Ijambo riravuga ngo arambura ukuboko amukoraho ati, ndabishaka shira. Umaze igihe wifuza gukira, umaze igihe usenga ngo Imana igukize ubumuga n'uburwayi wari ufite, Uwiteka aravuze ngo arabishaka ko ukira. Sinzi inshuro usenze, sinzi abagusengeye, sinzi indwara ikubabaza, ariko wowe urabizi. Uwiteka kuntumyeho muri uyu mwanya ngo buri ndwara yose ari ku buzima bwawe arayikijije. Uyu muntu yari umubembe, amaze igihe ababaye, abonye Yesu amwirukanka inyuma aramupfukamira. Umaze igihe kinini ukurikirana Twibature, cyangwa se n'uyu munsi nibwo uyikurikiye bwa mbere. Uwiteka uramukeneye ko yagukiza, aravuze ngo indwara yawe ivuyeho, indwara yawe ivuyeho. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, ndarekuye imbaraga mu mubiri wawe, ndarekuye imbaraga mu bugingo bwawe. Uwiteka asutse imbaraga zidasanzwe, Uwiteka asutse amavuta adasanzwe, akoze imirimo n'ibitangaza, yohereje umuriro uturuka i Siyoni, yohereje imbaraga zituruka i Siyoni, amenaguye igicaniro cy'uburwayi, amenaguye buri ndwara yose, iyo wari uzi n'iyo utazi. Indwara yo mu mwuka, indwara yo mu mubiri irakurekuye, ivuye ku buzima bwawe, ivuye mu mibereho yawe. Uwiteka ngo aragukijije, urimo urakira gukira kubw'imbaraga z'umwuka wera, urimo urakira gukira kubw'amavuta adasanzwe, urimo urakira gukira kubw'umuriro wo mu ijuru. Uwiteka ndagushimye gukizwa, mwene data ndagushimye kumubohora. Reka uyu wa gatanu umubere uwa gatanu w'umugisha, reka uyu wa gatanu umubere uwo kugendererwa. Ndimo senga numvise ikirere cy'ubumana kigutwikira, numva umuriro urakwambaye, mbona usenze mu zindi mbaraga, kandi imigambi y'umwanzi mbona ivuye ku buzima bwawe. Data urakoze ko ugiye neza, mwene data. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Uyu ni umunsi wo gukira, uyu ni umunsi wo kubohoka, mu izina rya Yesu, amen.